Eka twongere tubaye ikaze kuri igihe sport ni YouTube channel usangaho iki kiganiro bakita igihe spotlight nge ubaha ikaze nibyiringiro ze ndi kumwe na mugenzi wanje Jado dukuze nubundi tuje kuganira namwe nk'ibisanzwe ubu ngubu intero ni ikipe y'igihugu Amavubi aho yatangiye urugendo rwo gushaka itike y'igikombe cy'Afrika cya 2025 kizabera muri Côte d'Ivoire. Reka aduhe ikaze Jado dukuze. Jado umeze neza? Meze neza. Bintu n'amahoro? N'amahoro barabuse ari kintu mupfa. Abarabu nacyo rwose. Ndashaka gusubiza kandi ari ya mu bugengerezo bwa Afrika uragira ngo mutsepemo. Ntimubyumve kimwe. Kandi bereza Maroc ariyo ariho ari izabikinirwa inorogorero. Kandi rero iri muri Maroc. Aya ariko urumva neza ubundi nibwo ikirangira kandi rero mbona ibavuba ariko nawe urabibona. Ibavuba ariko kandi ibavuba ku buryo isa nk'aho wagira ngo iba muri mwaka. Iyo cyangwa iba muri mwaka none se ejo bundi sibwo yagira muri Côte d'Ivoire. Uyu mwaka twarimo tuyireba none isaza yindi nubwo wende izaba mu mpera z'umwaka kubera igikombe cy'isi cy'amaclub byatumye CAF bihindura ariko urabona ko abantu bahora bi enjoying imikino turizera ko this time wenda tuzabonamo inama bare ekipe y'igihugu y'u Rwanda. Ubwo ni imyaka hafi irengaho 20 gatoya ubwo izaba ishize tunihuse ni naho ngaho tugiye kugarukaho. Amavubi yarayanganyije na Libya igitego kimwe kuri kimwe. Ni umukino mu by'ukuri navuga ko buri kipe yagiye igira ibihe byo kudomina umukino kubera ko nka Libya kuvaho ibonye igitego ku minota 17 ubona ko yawihariye ikina neza ariko mu gice cya kabiri ubwo nshuti yishyuraga ku minota 47 rwose mu ntangiriro z'igice cya kabiri nabwo Amavubi yagize ikindi gihe cyo kuyobora umukino ahusha n'uburyo bwinshi bw'ibitego ariko mu mpera ngo minota nk'icumi ya nyuma Libya nk'ikipe yari mu rugo n'abafana menya ari impamvu wenda z'akazi bari bamaze kugenda baza muri stade bitandukanye n'uko match yatangiye barabasunika ubona ko ekipe yongeye gusatira cyane ariko wenda twe ntabwo turi bwirwe tujya mu bintu by'umukino ahubwo turibaza tuti iyo myaka uvuze u Rwanda ruheruka muri kane mu 2004 inda za bari 25 ubwo ni imyaka 21 igihe ni ikingiki cyo gusubira muri kane urebye uko ikipe ihagaze urebye n'uko imeze umutoza abakinnyi yewe n'ibindi byose biba bisabwa kugira ngo ekipe iri ku rwego rwiza rwo kuboneka muri 28 meza muri Afrika muri icyo gihe ubushobozi burahari. Bo nkeka ko niba hari igihe sinzi ko nayo mungoze ntekereza ngenda ntekereza cyane igihe twaduherukira kugira ikipe y'igihugu ifitanga icyizere ubwo ni ya Constantine wenda za 2015 ariko aho bitandukanye ya Constantine ntabwo yamaze igihe nka match imwe gusa twatsinyemo na Congo Brazza turayitsinda nyuma gutsinda na Libya bisa nk'aho byahise birangira ngo ni ibintu byabaye mu kwezi kumwe kuko ni match zari zegeranye za qualification y'imikino ibanziriza nayo y'amatsinda kuko cyari icyiciro kitari kimwe kiturimo nubwo ngo amakipe yari yitwaye neza agomba gukira gukina ikindi cyiciro iyo turaza gusezera Congo Brazza twari guhita dukina ikindi cyiciro tukaba twajya muri kane ntabwo byatinze ariko u Rwanda rumaze hafi igihe kuri hafi imyaka ibiri abanyarwanda bongeye gusa nk'aho bishima ikipe y'igihugu ubundi byabaga gakeye usubiye inyuma igihe twese kudomina cyangwa se wenda kujya ikipe y'igihugu umuntu avuga ati ndumva nyikumbuye ndumva nshaka kujya kuyireba ndumva inteye amatsiko ndumva nikina iri butsinde cyangwa se yatsindwa n'amacira iragera umva yata yatsindwa bikabyo ndi bya football hari abantu twema dutebya nimugoroba abantu bavuga bati bino ni ibisanzwe ntacyabaye murakabya ndavuga ndi rero buriya umuntu bivuga ni umuntu utarakurikiranye Amavubi ngo yafane ayareba ukuntu yakinaga buriya Amavubi witwa Sugira ni Sugira ni nde wivuze muzi igihe hari igihe u Rwanda rwakinye n'igihugu cya Ethiopia mu gushaka itike ya cane igihe u Rwanda rutsindirayo macare hanyuma returu bakaza gukinira hano Kigali naho banza baradutsinda cyangwa twaranganyije tubanjye dukomeje twaranganyije igihe Sugira icyo gitego ku matoranyo noneho ngo mukinyara ntuza arababwiye kapitene bageze hariya muri Ethiopia arabwira ati ibyo muntu mwigira byose hano abanyarwanda nta mutekinisiye n'umwe urimo ati twese ikintu kituzanye aha ngaha ni ukudefanda
uretse Jaberi wenyu cyo Jaberi yaragifite nimbaraga kiri muri Rayon Sport ameze neza ko yarafite twa technique atabandi bose nasugira ati mwese munyiko nuko defanda nta mupira tuzi tuhe dutera imbere kandi urebyo squad nuko bamanza ari bahari cyo gihe bahanje ari bahari umurengo ari bahari muri make bari bibwije ukuri ba ntuza ari hari fiya kre wenda nubwo yataratangiye kujya mwiza ariko nta kizere ngo nta confidence bose baravuga bati nta mupira tuzi tuhe dutera imbere kandi byarangiye urwanda rukuye Ethiopia ariko ni urwanda rwatsinda niyo rwashobora kubona intsinzi yazaga gakeya yari iyo muri cyane rugiye narengiye kuvuga nyakarungiye ariko yazaga gakeya niyo yazaga iyo ngiyo ntabwo byabaga avec manière nta wabonaga nyine nta kintu gihari atari kuvuga ngo byagenze gutereka da wabonaga intsinzi yinibonetse ugashima imana uti imana ushimwe ko match tuyitsinze tugize imana imatch karangira ariko kuri ubu ngubu Amavubi byibora ashize umwaka urenga ajya gukina wumva ufite icyizere ntabwo bivuze ko ikipe irubutsinde ariko ufite icyizere ko na Nigeria ijya gukina ifite icyizere ikaba yatsindwa iyo wenda Afrika y'epfo ijya gukina ifite icyizere ikaba yatsindwa izo za igihugu bikomeye byose byo muri Afrika za Guinea zande zose nuko biba bimeze icyo kiniro kuba ariko kimeze ubwacyo kuba ariko kimeze ni ikintu cya mbere cyo kwishimira koko ubu ngubu hari ntambwe twateye n'ibyo nakubwiranga ngo umuntu z'amavuko yarameze kera wayakurikiranaga wayafanaga ubwabyo tiro nareba ayahoza ku mutima atsindwa akababara atabyanjye kuvuga ngo reka wenda umuyobozi wa federasiyo simwemera amavubi nashaka atsindwe ministeri yo simwemera amavubi yagatsinzwe umutoza simwemera kuko hari abantu bameze gutyo mu Rwanda turabagira umuntu akurikiranye amavubi kuva kera arabizi ko hari ikintu cyazamutse cyane ku bijyanye na confidence kandi gera mu bakinnyi nkubwiye ko nk'ibyo bintu byatangazwaga n'abakinnyi kandi ni babanze none ni iki cyahindutse ubwo rero ni iki cyahindutse icyo rero ni cyo rugomba kureba ni iki cyahindutse kuko abo bakinnyi ni babanze ama ikipe igihugu ni cyakindi n'u Rwanda ntabwo twashyizemo wenda iyo tuza kuba twagizemo nka binasiyono hari abo twazanye twari kuba tuvuga ngo nibo bahinduye ibintu ariko ni ikikwereka ko abakinnyi bundi bari bahari ahubwo ikintu cyabereho cyahindutse ni nk'ibintu nka bitatu icya mbere gikomeye kurusha ibindi ni umutoza uyu mutoza Trosten Frank yaje abantu batatu tutamwemerera kandi nkuvuga ngo nkaho twese twamwemeraga bavuga ati ministeri zanye umutoza hari abenshi bari bafite amazina bifuza kuza gutoza u Rwanda ariko ni umudage ni impano bivuga ko ari impano yahawe twahawe na n'ishyamba ry'umupira w'amaguru mu gihugu cy'Ubudage kubera bino bya Bayern Munich niba havuzwe byinshi ariko ubonye kuva yaza atangira gukoresha utuntu twa basic hano kuri Kigali Pre Stadium aravuga ngo arimo arigisha abantu ngo mu cyo yarabivuze ngo byibuka muri mu kiganiro bakoreye muri kuri hoteli hano hepfo mu mugi nabwo nabwo yabigarutseho rwose nyuma nicyo kiriya kintu byari giye hari utu basics yiyereka sino ku mukinyi yari kwerekana ngo buryo acenga oye guca mutu uburyo baca muduko byabaye gabiba byarangiye bibaye na meme bavuga bati ni gute umutoza akora ibintu nk'ibi ngi ku ikipe nationale abantu bakakoba bahageze hari abantu baci ariko kibaza abantu baci ukabura twirengagiza reality ariko urabona ko byatanze umusaruro ikipe y'igihugu araza yubaka umukino wa mbere arawukina imikino itandatu yeruka u Rwanda rwakinye imine hanze rutsinzwemo rimwe ntabwo byigeze yoho mu mateka y'u Rwanda kuva imikino ine hanze dukina imikino ine hanze mpuzamahanga u Rwanda rugatsindwamo umukino umwe rwatsinzwemo na Bene usiko mu kigero rwanganyije na Botswana rutsinda Madagascar wayo ubwo rutsinda na Lesotho muri Afurika y'Epfo hanyuma n'umukino wa Zimbabwe ndetse n'uwa Afurika y'Epfo ubwo twe tugeze no kwa Libya icyo nicyo cya mbere cyahindutse ku mutoza ikindi cya kabiri cyahindutse kitari cyo kwirengagizwa n'abakinnyi bagiye bazamura revo bitewe mentalite bitewe naho bakina icyo nicyo kintu naraye rwose Abraham umuvandimwe Abraham uramubona nari twarebanye match arambwira ati abantu nibabande ndamwanura mu nda sinoga n'ubu nawe niyo bagufata ukajya CNN nago mu mezi atandatu ahantu wazumbwira ngo uracyari wa wundi nago bishoboka kubera ko Yesu bireba nibyo ibigenze neza byose credit zihabwa umutoza byanapfa akabari uterwa amabuye ariko ngo ikintu gikomeye cya mbere mbona na upgrade ni ukuzamura urwego rw'abakinnyi na mbere y'umutoza ati kubera iki Pep Guardiola ni ukunda kubivuga aho terega ngewe ntabwo ndeze nk'uko mubivuga ati credit mujye muzi aba bakinnyi ariko umutoza ni ikintu gikomeye ariko byibuze wagira ahantu aheraho ya icyo cyo nacyo icyo turakeneye afite abantu beza nese ufite umunyezamu wo muri championnat South Africa wa Kaizer Chiefs axe uwo bita mutsinzi Ange uyu mwaka yakinaga muri yahere muri Europa League biranga bajya Conference League ni namarushanwa ni Europa League ni rushanwa rya kabiri mu makipe buraya elite ni hakina manzi bafungana muri axe ari muri Libya
bivuze ko arahantu heza muri Afrika hagerageze kuba yakina. Yes. Imana ishimwe Mangwende nawe nagiye kivuyemo avuye muri Maroc muri Faraba champion ya mbere muri Afrika niba atari ya kabiri. Yego. Muri eshatu katuvuge eshatu za mbere. Wenda akajyamo kuri gatatu uwo nguwo kuri kabiri akajyamo uwo wenda wombarenga nabandi uwo nguwo nyine ni wa Moroko ariko nawe utari bibi. Hagati mu kibugo ufite kapiteni Jihadi we noneho wazamuye urwego bitabaho match yarayateye abantu bayibonye mu byukuri nawe yari Europa League irushanwa rya kabiri burayi. Yego. Aho mari yuziki aho zamari yuzikina ayema kipe nyina zwi niho bakina nawe arimo aho ngaho akazamo Georgia wenda nawe wenda twamukirira mu kicuro nda cy'abinasiono ariko kantu kabayemo wenda undi muntu mushyashya wongewemo ariko umukinnyi ere mwiza nawe ukina kuri level iruta yabina hanyine nawe nuwaho hejuru nucuti navugwaho rumwe ariko nawe kuba ugerageze kubona iminota iburayi cyane ko muri Amerika aho ukina byaze bikunzurusha uri gukina muri Rwanda Premier League ahura na za Marina ahura na za Gasogi ahura na Police ni ibintu bitandukanye ngewe ikintu mbona cyo cyambere gikomeye na upgrade afite muri make afite section nziza eh byo ndabyemera yo nagerageye kuvuga kuko aba bakina kuko mashami yasimbuye mashami yasimbuye ariko nawe na mashami no mureye yarikwifuza oya nawe ariko yego gutunga abantu bari kuri urugo rwe ariko yego ko na Salomo waruhari mu Rwanda cyangwa Europa icyo giye kugiye cyamashami Salomo ari benshi cyangwa cyangwa ahantu cyangwa cyakinaga iburayi twadufite abakinnyi mutsinzi none sinzi niba ari n'urukundo rw'ikipe iramu postinga cyane pe ntago yibuka ko twagezanye n'abayitwa ba Quentin Shangiza Minega bakinaga mu kicuro cyambe mu Swiss. Ah uri awe ne bibaza. Oya nagari bibaza ubwo nikikareka ko. Ushegoze miraga bibi. Nge abantu bose bagiye bafialenga nimo bavunga bwire. Icyo cyo nago munakirengeza ko abakenye nabo. Nacyo kirimo pe. Bazamwe matata. Barahantu heza, barahantu heza ariko still. Oya numutoza tushimutoza ibintu byose mutoshe itabaho nyine kuba ngo tukakina twizera abanyarwanda bagarura ikizera. Ubwo ari iki kintu cya iyo melange. Ese hasigaye kumenya urumva ni ntangiriro. Bona nibyo umuntu wese abanyarwanda avuga ati ko se kipe cyo gunizaje rekagwa byatangiye kwa Afrika y'Epfo tuyitsinda baterekana ka Afrika y'Epfo amavubi ameze nka resta ati namazi ati namazi ati namazi yadufashije ati nawamenya ati tubyihorere ewa natugira n'ibyago tujya kwa Benin biradutsinda ati mureba se yaramavamuhera ati yari imvura kuko umunya South Africa afite ukuri tugiye pfiriye tujya dukomerezaho twite dukubita rezo tariyo yitsinda abantu bavuga ati ko nyamara ari ko reka tubonereza tuno ndo ese yatsinde twibagirwa ko yari kiri ya mbere turagarutse tuje hano agiye mu mikino ibiri agicute giye gwa n'ikipe Botswana bazi mikino myinshi datsindwa y'umutoza Gomez wariga ni Libya na Rio ariko uziko kuvanuza ayifata mu mera z'umwaka ushize mico itakaje match nyeya cyane ibindi bituri kuvuga ngo amavuyo ngo yoboye itsinda ngo muri qualification z'igikombe cy'isi na Libya nuko itsinda irimo yoboye n'amanota 7 yego yakubise abantu yarabamaze imeze neza abantu abantu barayitiranye bandetse uko yifite ibibazo bya politique ariko ni ikipe ikomeye oya ariko uretse ko ntagiye na rimwe twize kwidukina mu barabo ngo tuveyo nicyo giye tuyitsinda giye tuyitsinda bitatu ku busa hano machare yari twishe tubonye busa ku busa cyo gende kasaba yitozaga ndabyibuka returu turayitsinda yego ivamo ariko Libya twahageze uzi ko babana harye ne siyo twakine babana na nyuma kubera ko match 5 zeruka zaherukaga guhuza u Rwanda na Libya iyo ngiyo gusa ya indi ya hatrick ya Birori dad niyo twatsinze niyo yatsinze ufitemo abakinyi bandi twa dukoresha n'abakinyi wenda bindi byari kimwe 0 2 kimwe ubusa ku busa kimwe hari harage badutsinda rere tour mu gushaka ati igikombe cy'isi ku bwa dego na byuka badutsindiye muri Libya kimwe ku busa no badutsinda bitatu kimwe nini bari baratwifatiye baratwigaruriye uretse ko nubundi nta n'igihugu batapfa kwigarura none uri hari triple cyangwa se za Bengazi nta gupfa kwikura mu barabo uwo ari we wese na za Tunisia zigiye zikandagira kandi n'abarabo abari akazi kakomeye ariko uretse no kuvanga ntuna tsinzwe n'uburyo wakinye timo turavanga u Rwanda rwaje rubabaye ugiye aho nange nari ngiye kukuganisha imikinire none no mu kibuga turetse wenda izi factory zindi abakinnyi bameze neza mu mutoza iyo umuntu avuga umutoza n'umuntu ajya mu kibuga tushe technique na amavubi ari gukina ati binakina none no birasomekana naga ari nk'iyo message ya capitaine amubwira ati usibye Jabel wemerewe kufunga akaba yakere minumwe muti mwese mujye mushira imbere abandi mwese ni igipira ndaguteye amavubi tushe imizite bariragenda uko dukunze kubyita bariragenda hari abantu turi rubutare hari abantu mu twicanye n'abavuga ati
hari ibintu muri betting bita ngo next goal amba amazo tsindi cyakabiri avuze ati nubgambere numvise nashira uko next goal y'amavu igitego kirabicyamavu kuna amavu yari makina wabonaga ko yanatsinda igindi bitego ugiye ubona nk'ama chipe y'Burayi za Arsenal zikunda gukina zisatira yatsinze nk'abiri ubona ko ni cyagatatu kirugemo namavubi nuko ngo kuba ufite icyizere ku gitego cyajyamo mbere urica ko kuvuta se ni imana yake twihera gusa nta mupira ugera imbere y'izamu ubundi imbere amavubi yari igitego byaga birangiye no kugira gute no byo nyine no kukibona ubwayo so urakibona reka kukirya ntago amenyaga igitego kiribuze kuva rwose uretse gusenga imana ariko turavuga tuti hari wari makano gato cyane amahirwe turema tukayabyaza umusaruro byibara amavubi arakina kuri na Bene twagize twatsinzwe wabonye ku minota yanyu twahushije ibitego hari potos sinzi note umutwe nyine hari to twahushije minota yanyu kiriho cyo baruzigira imbere eh turakina tugasatira afite no mutundagi yazanye ya system ya pressing n'uru dukinira urwango nejo possession y'urwanda rwari hejuru kuri Libya iri mu rugo kandi ari hanze avuga ati ndabizi neza tuzakira no mu Rwanda ariko ndi hanze ndashaka gutsinda bamutsinga igitego nta pressure avuga ati turagoma tubasatire tubashaka mu gitego ganya n'igitego kibonetse icyo kintu ubwacyo nyine cyo kwigira ikizere kandi byose biva mu mutwe urebye narebye umwuka cyaje tujya kuraba abakinnyi hariya kuri Stade Amahoro kuntu ba Kevin bavugaga tuzatsinda morale ni yose iyo urangije kwigira icyo kizere nta kipe yapfa ko gutsinda ntabwo bize ngo muri football ntiwatsindwa ni Nigeria ishobora kuza ikadutsinda ariko ubwabyo ikizere Rwanda rufite umukino bari gukina abanyarwanda byibura n'abakinnyi ubwabyo basigaye bumva ko bishoboka ari bavuga ko bishoboka niba buri mutoza avuga ati muze kare tubanze uwo mwuka mu mwanya mufite mu makipe wenda ni ejo bundi ufite ibibazo runaka wagize gute udahembwa mwese muze muri national tubanze tu Jihad muri interview yatanze nka kapiteni mu myitozo ya nyuma abariyo baramubajije yaganira n'itangazamakuru avuga se ubuntu ho uyu mwaka byashoboka kujya mu cy'Afrika ni iki ahubwo yatari kare ikintu mwibeshyaho mutekereza ko mw'abanyarwanda cyangwa se abafana muwa mushaka kujya mu cy'Afrika kuturusha ati murabyibuka ka karakazi kacu ngiyo ngiye yo habari akantu kangi kagiye kuri se ariko ni ukunezerwa gusa bisanzwe ukoreba kuri televiziyo kwa gati dore Rwanda nziza iririmbwe ku rwego mwirushanwa rikomeye just bikarangira ngaho njaba ari CV yanjye kanakazi kanjye bro nawe icyo kintu cyo kuzamura ko niba akinaga wenda muri ya kigiya kose n'iki ariko bya mbere biheraho nk'abakinnyi basi yashobora gutanga ati ndajya muri Shakhtar cyangwa se Dynamo Kiev mvuye muri Kane ati nitwe bya mbere biheraho nk'abakinnyi ni natwe bigira inyungu kuko kanakazi kacu wenda nubwo namwe bibanezeza kubona igihugu kiri kuzamuka kimeze neza kiri ahantu cyagakwiye kubakira ariko ni byacu bivuze ko wa mugani ndabyibuka niyo televiziyo ya Kevin yaba atikizere kirahari n'usigaye wumva na speech zarahindutse ariko harakandi kantu nibagiwe gato cyane kantu kahindutse ukajyana na stabilite niba yoka neza nyine nakuna gukora inkuru ngiye nkangiye nagereranya ugasanga mu myaka itatu dukoresheje nk'abakinnyi barenga nka 8 gutyo ubu harimo kontinuite ukabona ikipe ihindutse kugira match wenda bayo mu kwa gatanu indi yongiye kuba mu kwa kongera guhura nyine ugasanga E1 bari babanjemo 11 habanjemo nka batatu ko baraga duhindura nabyo haro nayigeza kubivuga ati tuwari duhindura uyu munsi waje none si uje ejo uyu munsi mwizamu harimo kanaka ejo hajemo kanaka muri defense twahinduye ariko urabona ubu ngubu mutoza kuva yaza 19 kwijana urebye no mu wanjye Carlos urusanga abakinyi bakina ni hafi 70 kwijana batajya bahinduka ni babandi bamwe kure abiyongera mu mashisha tuzo nono zirutse byo nono birimo gutete ko mwiherukaga gutsinda Lesotho urebye ahindutsemo ni nka babiri ni nka Claude wari wasimbuye Mangwende na Bonero utabanje abandi ni babandi bose abandi ni babandi nubone ko kandi uko amakipe nationale yubako kugira ngo ubone iyo ntuza iyo continuity ariko na chemistry bamenyane bamenyerane kuko ari akipe nationale ugomba gukinisha abakinnyi hafi bamwe kuko rega umwanya bari muto bari muto kongera guhuza tegura ibintu byinshi nabo hari abavuga ngo cyo kirema amazi iminsi yitwara neza ntiyabwa amahirwe hagati ya manzi nanje bakinanye imyaka baramurusha bakinanye muri reyo partnership gukura mu mwebera gore bakinanye na pero giye mu mavubi bamaze kumenyerana no azayobora cyane weza uyobora cyane cyangwa se ni hagira umwe ukore ikosa cyangwa akaba yagira ikibazo wenda akinjeramo ukwinjiramo niyo cyambere ariko ntabwo ubu ngubu nta wakuramo umwe ushingiye ku cyamuvuga amavubi ageze ntabwo yakesa amokazio menshi oya cyane abantu b'inyuma bo okay sinzi niba ndabyita ibibazo cyangwa amahirwe make biragoye buri inyuma ntabwo bapfa none no guhindagurika nubwo ni kuva na kera bahinduka gaki cyane none n'iyo partnership ya mutsinzi na Manzi usikari imyaka 7
imyaka 7 bakinana bakinana bombi 7 urabona rero bari abasore byanze baraziranye pe baraziranye cyane kumeneramo rero biragoye ja byo ni sawa rero ubwo ngubwo urumva ko utwo tuntu twose rero twagiye duhinduka mu ikipe y'igihugu tutari duhari ariko ubundi ari two bundi duhera aba ibindi bihugu nibyo biheraho gutangira kuba ikipe idahinduka kushyiraho umukino ufatika ugaragara kurema icyizere mu bakinnyi ibyo niyo twahereyo none biraza gusaba ngo icyo bita none no kuguma hahandi uko iyo maze gutangira kubyubaka akorwa iki none kuko urabona inzira irimo pe n'udukitundi tunasoza n'udukitundi cyangwa ibindi bintu bikwiye gukorwaho kugira ngo noneho niba nabyita kagozi niba niki none utumine twinjire muri kanya bisega yese ntihanubwo bigoye kuko iyo wanje kugera gukora iyo giye kubaka inzoga akora fondation yigora ibindi abasigaye ari ukuzamura bisigaye ntabwo bigoye no kuvuga ngo hari imyanya imwe n'imwe twagize muri pozisiyo wa presenta proje mu kinyoro we wese ukamubwira uti bimeze gucya dufite ikibazo wenda kuri kabiri wabibona tuvuta bomberenga savuyemo jiliberio experience arayifite cyangwa se we nubwo abanza mu bundi ubona bimeze gute twajya kuri Warren Kamanzi ukamubwira tuti turashaka kujya muri Kane monde ari wenda dushobora no kuyijyamo no cyangwa tuyijyamo ariko urabona ko birashoboka birasaba ikinguze gukinira u Rwanda urabona imyaka ufite Norvege ntago byapfa birasaba ikinguze gukinira u Rwanda akavuga ati birasaba ibi ngibi kandi niba bisaba ibi ngibi bisaba kubishorera ntago ibyo byanjye kuvuga ngo reka tumuzane ngo n'ungo n'umwana ukundi igihugu reka da muhe ibyo ashaka umuzane hanyuma imbere biragaragara ko dufite ibihanga imbere cuti no sa aradutsindira aradufashije ariko n'umutoza ni impamvu yashatse anera yaija akabura nakavuga ati ndamushaka umunzanire nuko ntayande mahitamo akeneye umukino ufite iyo profile se nitwamubona ngo tubone n'ibyangombwa bye ntibyashoboka ko turi muri kampanye imeze gutya nitwamushaka umukinnyi akaza akaba yadukinira mu bo banyarwanda bose aho bari bose tujye twumva biri hirya no hino ku isi abangaba abantu wa Memelandi bande bose kuki tutashakamo abaza ko tubona ko waje umwe Georgia yaje agahita kuri itandukaniro ubona ka Samuel Gareth yokagiyemo dufite sahabu ubu ngwenda nubwo atajeje ubundi kwa rakafite ikibazo kimvune cyangwa se na Rafael Yoroke ntago baje ariko urabona ko uje wese harakano yongera marakano yongeramo kuki tudashyira imbaraga mu bashoboka kibugo byose bishora bigashyiramo imbaraga abanya bakaza bakabona na Maroc ifite amakademi menshi shyiramo imbaraga ikaza nabakinnyi ikanaba ibyo bifuza niba ari ubushobozi kavuga ati wende kabwira mama wande ntacyo ninde ufite mama ubakuruyenzera ni ani uyu ngwe muhungu wa Emerane Nkusi eh kumugira ati tuziye kukubakira umudugudu hariya kuruyenzera ibyo rezi ibintu siko bimeze amafaranga federation na ministeri bakicara bakabitekereza twumva hari amafaranga menshi aza ibyishimo ndakubwiza ukuri we no kwikura ku gitoto abanyarwanda ikipe nationale iri gutsinda ntari kintu bashinja Ferwafa amakrebo hari yo pretene ngo nabwo kunda muvuwe ko namuneza kundi igihugu cye nago bishoboka ariko ikipe nationale iri gutsinda abantu bose bumva bishimye bavuga ati Ferwafa ni sawa ministeri ni sawa rero birasaba nizo niyo ntsinze tuyigumeho tukomeze tuyishyireho kugira ngo ino stade dufite umuntu kuva ku munsi ku itariki ya 10 abantu nyine bayinjiye ikipe yose itangiye koza igihe bagiye ku mahoro amahoro nta muntu uje uhava dushyire iki gitinyiro ko nta muntu uva ko kuko ni stade nshya tuyi profite dushyire gitinyiro kuti nta muntu uva ku mahoro hari abafana bagiye baza buzure no hejuru umva ukuntu murindi bumeze y'abafana bahari ntiyagira ikipe izagiva ku mahoro tubigire nk'intego ubikoze imikino 10 we ibindi bitabyikora nta nubwo wongera birikora bikoze nk'imikino 10 bitabyoroka vuga kuti ewana nimeze gutya abakinnyi nibaza rero nitumara kugira abo bakinnyi none tutangiye dutekereza nabo dufite bari muri condition nziza hari cyo nshima ubu Ferwafa hari byagendaga bivugwa nabyo byagiye n'ibyenda tuya twumva by'injyawuro kumva ngo umuntu wagiye gushaka hoteli yafashe ya nta kigenda abakinnyi ntibarara ahantu heza harabajya bigarukaho ariko nko mu kintu nk'ine iheruka cyangwa isitatu amavubi bari imararara ngo ahantu heza cyane hoteli cyo cyarakemutse pe heza pe babara ahantu first class ya ndi ya mbere muri icyo gihugu ibyo ni byiza hatangiye tegezwe rero kwese abakinnyi uburyo bagendamo twumva ko umutoza yavuze nka kabiri muri Benin barabivuze bajya muri Afrika y'epfo ubu none nabwo yabivuze interview yose yakoga ati muri Libya twageze yo nankuru ibintu bikomeye umugani kindi kintu cy'ingendo ingendo bazitekerezo ko zimaze Rwanda ya cyangwa se ibindi wenda sinzi ukuntu bajya byakorwa sinzi ukuntu bazabigenza wenda byagorana ariko bashaka ukuntu ikintu cy'ingendo nibyo kiragoye ku mugabane wa Afrika ni ikibazo rusange nago tugiye kunyagirirwa n'abandi turiye ngo twatose ariko byibuze nyine bongere ariko ari nkeka ko refuro zakorwa nago urugero urebye nko ngiye gufata nk'ikipe ya APR APR singe uburyo ikora ingendo zayo sinzi ukuntu ibigenze ko namubara bigijyayo ariko ubona ingendo zitayigora hari n'igijyana n'indege nka Rwanda ya ari itwa iyo nyine ikayigezayo
ikaza no kwicyura sinzi ikintu biyorohera APR navugaga niba muvuye yayikopereraho yayigeraho ko ibigenza ko urabona APR bakinye bavuga ngo bamaze amasaha 24 mu nzira none sibyo ko bigenda gutyo kuko bigenda gutyo kandi nayo ihora mu bara ijyayo ariko sinzi ikintu bigenza nivuga ngo nabo babyige niba ari uko ari amateke wenda babahenze cyane kandi nkeka ko APR akize kurusha igihugu nabo babigenza gushaka ngende zorohe hanyuma wenda nakoga prime bagenera abantu urya prime urayizamura venationale urayizamura kuvuye nationale koko prime urayizamura kuko ubwira abakinyi ngo batsinde ntagara amafaranga urubaha haba ari cyo wakoze nimutsinda aho kwenge uvuga ngo wenda nimuza turabaha bitanu wenda nimutsinda tubaye bitandatu hoye da bavuze ati nimutsinda ndabaha 10 buri mukinyi wenda muha 600 cyangwa 7 twatsinze prime de match umukinyi azarwana avuga ati bitandatu guhita mbibona imbombe i prime yacu izamuka u Rwanda ibi ntizi ni sport nkeka kuri muri basket amafaranga ajya atanga bari ejo prime bayizamure bavuga bati bakinyi rwose batubaha n'amafaranga runaka mugiye mwatsinze noneho rega turiko tuvuga ngo wenda ministry ifite standards irakubwira iti nituzamura ikipe nationale y'umupira w'amaguru birasaba ko tuzamura ni handball kuna gutubitanukanya tuzamuye ni yavura kandi amafaranga yaba menshi ntago wanasobanura ngo umukinyi wa football yatsinze ahabwe 5000 wavure yatsinze ugahambwa 1000 bose bahagariye igihugu biragoye ariko ese Ferwafa buri mwaka ihabwa amafaranga na FIFA y'amakipe y'igihugu ubundi amafaranga mu bindi bihugu uretse u Rwanda igihugu cyiza n'umujya kumva ngo muri Uganda ngo ikipe yabuze itike y'indege Nigeria kumwe ngabuze tike ndege nuko bidakorwa na ministere akenshi bikorwa na federasiyo ubwayo ihere kuri andi FIFA yahaye andi kashakira mu batera nkunga kuki federasiyo yacu itavuga iti muri amafaranga afa kuko ntago tuyakoresha mu byukuri ministere nitanga amafaranga yose y'amakipe y'igihugu yasotse reka twebwe kuma niba ministere itanga prime y'icyatanu kuri match ganye natwe twongereho bibiri tujye tubitanga ko amafaranga arahari neza nasone kina match zingaye mu mwaka singizi jazira ngahesha shato tuvuge ngo kuko twazitsinze ni 12 ubwo ni match 12 ukube 30 ubwo ni 30 ukubye 2000 ntabwo byagera mu 200 kandi wowe yafite 200 by'amadolari biza bigenewe amakipe nationale gusa gukoramo federation niyo yakuyangaza nayo ni izina rya ishaka guhagararaho ndakubwira ibindi byose wakora ikipe nationale itari gutsinda abantu ntabwo babyumva bakoremo bazamura amafaranga singa ko ministeri bikora ko ministeri nibikora bizasaba kwikora ama discipline yose mugira tuzuko Ferwafa ibona amafaranga isanzwe yabona iri ma federasi akize ishobora kuba inakize kurusha ministeri nikoremo yikoremo abakinnyi batangira bari muri condition nziza nibwo bintu bizagenda neza Ferwafa nationale agaruke muri asubire muri Rayon Sport aye bantu bavuga ati babona hari cyahindutse bigaragara cyane rwose sibyo apana ameze nka itike rwose yo gucyura bisanzwe ubona ari ya patriotism nyine bavuga cyangwa se ariko nayo naka ibihagije n'ubuzima bwo gwemeka ko ruko kurega buriya karyane ko kazi kabo nako kabayemba nko kumuntu abyuka ajya mu office ngayo nguko rero yari committee noya cyangwa se mu byukuri kurebe se niki cyahindutse mu mavubi kubona ikizere noneho gihari ibintu by'ikina bisomeka bigaragara ariko nabikeya bigikenewe gukosorwa kugira ngo ikipe ijye ku rwego rwiza rufatika kabisa rwishimiwe na buri munyarwanda ndetse binayifasha kugera kuri izo ntego zayo zo kujya mu gikombe cy'Afrika ndetse n'igikombe cy'isi n'andi marushanwa agiye atandukanye yitabira reka ngushimire cyane Jado Dukuze ubwo nawo kuwa kabiri wenda ku mukino wa Nigeria kuri stade Amahoro rwose turizera abanyarwanda muzaba muri benshi cyane ubwo dusimire na Hassan ku banga bw'ibyuma reka tubwiye ko naho mu biganiro byacu by'ubutaha